Reka tubahe ikaze bakunzi ba Rwanda Healthcare TV. Uno mwanya twahariye ikiganiro cy'imirire mugezweho nanjye Divine Umurerwa. By'umwihariko uyu munsi twasuye ikigo kigisha ibyendanye no guteka cya Bio Social de Development. Uyu munsi rero turi kumwe n'abanyeshuri biga guteka ndetse n'abarimu babafasha. By'umwihariko rero tugiye kureba uko bakora amandazi ndetse na merveille. Baratwereka uburyo bayakora, ibisabwa kugira ngo ayo mandazi ndetse na merveille tubikore haba mu rugo wacu cyangwa se n'ahandi hagiye hatandukanye. Reka tubahe ikaze rero dukurikire uko bitegurwa. Ubundi gukora amandazi na merveille mwifashisha iki? Twifashisha ikiro cy'ifari, twifashisha isukari, tukifashisha amagi hagati ya 2 na 3, tukifashisha umusemburo w'igisaka, tukifashisha n'umusemburo wundi. Ushobora kuvuga buri kintu ujya mu cyo twerekana? Twifashisha n'umusemburo hano, uyu ni capa amandazi, noneho n'amavuta ya bene. Noneho hano hari kavani kagira gutyo. Vanili hano ni ubwoko bw'ibihumuza, ushobora gushyiramo amandazi yawe akazana akavuga. Noneho hano aya ni amavuta. Aya ni amavuta asanzwe, nayo uyashyiramo amavuta y'ubuto. Tumaze kutwereka ibikoresho bimwe twifashisha mu gihe tugiye gutegura amandazi yacu. None se akorwa ate? Uko bikorwa rero, iyo urangije kwegeranya ibikoresho uri bukoreshe, ufata ifarini ukayishyira mu kintu uri bukoreremo, warangiza ukazana n'umusemburo ukawushyiramo, ugashyiramo n'uyu musemburo n'uyu capa amandazi, n'uyu ugushyiramo. Iyo urangije n'uyu uhita uwuvangiramo. Ubwo uravanga kuvanga gutya ni uburyo bwo kugira ngo wa musemburo washyizemo ubashe kubyimba. Urabivanga warangiza, ubwo ngubwo uhita ushyiramo. Ushobora nko kugira gutyo ugasa nk'ucukura amakobo, ukazana amagi, urangije gushyiramo amagi ufata ya bere, aya ni ya mavuta, ushobora kuyashongesha noneho ukaza ukayasukamo, cyangwa se waba utayashongesheje ugasa nk'uyikata gutya ukayishyiramo hano hagati. Iyo urangije ufata aya mavuta ukayasukamo. Umaze kuyasukamo ufata hano kandi ka gahumuza twavuze, uragakata ukavangiramo nako. Urabona hano birarangiye, hasigaye gushyiramo amazi cyangwa amata bitewe n'icyo uri bukoreshe, ariko twebwe yadukoresha amata twebwe.
ufata isukari noneho ukayivanga na ya mata dushora gufata isukari tukayishyira maha twarangiza tugafata mata ukayavanga na ya sukari Yaha murabona ko isukari yayenze imaze kuyenga rero urayifata ugahita usuka mu hano ukavangiramo urangije nta kindi kiba gisigaye ushobora kwifashisha kimamiyo cyangwa ukifashisha fui ikomeye ugatangira kuvanga ukora igipondo wabona bitangiye gufata uhita ukoresha intoki kugira ngo umenye ko gihiye urabona gutya kubera kitarashya kiri gufata ku ntoki ariko iyo gihiye ntabwo kiba kiri gufata ku ntoki nagira ngo nunganire nuko hari yavuze ari amata cyangwa amazi byose bishobora gukora amandazi ariko iyo washyizemo amata tuba twongeye hanyuma nanone ibihumuza yavuze nuko yari asite vanila ari igihumuza cyo mu mandazi ushobora kuba utayifite ariko ugakoresha icyo bita agashishwa k'inyuma watangiye batwereka ibyo bifashisha bategura amandazi nuko akorwa twizere ko buri wese yasobanukiwe uko yayikorera ariwe mu rugo reka tubashimire ubucuti mukunzi ba Rwanda Healthcare TV ndetse namwe mukomeza kugenda mukora subscribe by'umwihariko reka nshimire byimazeyo ikigo cya Bio Social de Development cyadufashije gutegura iki kiganiro mukomeze gukora subscribe kuri channel yacu cyacu